Nanjye ngo gashyigikirwe cyangwa? Uyu ni master wacu nyine. Master, master w'ibi. Okay, ngaho rero nimushonesheho nyine. Ikosa ry'igipeti cyane twagiye. Ngo master w'iki? Oya vye, njye ntabwo njye ngira amagambo menshi, ahubwo se ngihane mubibone cyangwa? Uyu mwana yarananiye. Yarabwira kunaniye. Ariko ndabona umwana ni uwa se koko. Inyana ni iya mweru wacu. Inyana ni iya mweru, ndabizi. Mweru, reka maze igikosore. Banza umumanire vuba vuba, ibindi turabijyamo nyuma. Maze igikosore. Papa nyine. Maze igikosore iki cyana, mfasha ariko wakinga. Nyine mbabazi. Nyine. Uyu mubyeyi ni ikirara nyine, ntabwo nzabyongera nyine. Ahantu wasanze Urazimereza nuraguye, ariko mukubita icyo ntaruteranira simbiriti nuraguye ntankora iki yani nayibagira yibagira. Garuka, garuka, garuka wakinwe, ariko wakinwe, wakinwe. Urivuga umuntu yaje. Mani yanjye kuko nzana umusenzi muhe n'amafaranga yanjye ankubita inkoni zingana gutya koko. Ko menya nkizanira papa nubwo akaricyo, ariko ntabwo ari kunkubita inkoni zingana gutya. Mani yanjye, tikosa n'uyu munsi rimwe ntabwo rizongera kumbaho pe. Nta tuhombye arabyimenyera ntacyo, ariko mbyihore, kambyihore.